imyaka myinshi imyaka ishobora gutuma abantu bakwibagirwa umuntu mwasenganye yakwibagirwa uwo mwiganye yakwibagirwa n'uwo muvukana yakwibagirwa umuntu ashobora kubwira ikintu azagukorera akabyibagirwa vuga ngo bibaho ibyo bintu bibaho rwose imbere ya Fande Yosua arambwira ngo ndi Karebu mwene Efune ngo ibuka icyo Imana yatuvuzeho jyewe nawe turika deshi baroneye bwira umuntu mucanye ngo ibuka icyo Imana yakuvuzeho Imana yarunye kukibutsa ibyo Imana yakuvuzeho aba naci bashikame Hebroni yawe hari abarozi bakurwa ngo rushingirwe hari ibyo bagutega ngo ibintu ntibigende neza hari abakurwanya hari imyuka mibi ya zakarande hari abadayimoni baguhiga abo ni aba naci bashobora kubuza kugera muri Hebroni ariko Imana yaravuze Imana yaravuze Imana yaravuze niyo yonyine kandi Bibiliya ivuga ko ivuga bikaba niyo yonyine Bibiliya ivuga ko itegeka bigakomera oh haleluya amasezerano turyamanye hari amasezerano tubyukana hari amasezerano tugendana mu izina rya Yesu w'i Nazareti urarabaka wawasha irarabaka wawaidika irarabaka nkawawashanta urarabararasha wawariridika irarabaka wawasha rarabaka nkawawaidika Irembo Ryera TV Irembo Ryera TV cyane ese shimwe ndagira ngo tudatinze dusome ijambo ry'Imana twamaze kuvugana na mwarimu bazabategurira ibiterane birebire nkunda gukora ibiterane birebire tumira abarwayi mutumira abantu bafite ibibazo kugira ngo Yesu w'i Nazareti akize abantu kandi uyu munsi iba waje urushye urataha uruhutse ni waje urwaye urataha ukize ni waje ufite ikibazo cyananiranye urataha ukibone igisubizo Katusombe ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kubara turasoma ibice 14 umurongo wa 20 kugeza kwa 24 na Yesu 14 umurongo wa 6 kugeza kwa 14 naho honyine dusoma kubara 14 umurongo wa 20 kugeza kwa 24 umuntu soma neza adufashe gusoma agira umuntu udufasha gusoma afate mikorofone mwarimu yambwiye ko inyigisho barimo kuzifata ubwo rero usoma afate mikorofone tusomere kubara 14 umurongo wa 20 kugeza kwa 24 kadusome mu izina rya Yesu kubara 14 umurongo wa 20 kugeza kwa 24 kugeza kwa 24 haravuga ngo Uwiteka aramubwira ati ndabababariye nk'uko unsabye ariko n'ukuri ndahiye guhoraho kwanjye n'uko isi yose izuzura icyubahiro cy'Uwiteka kuko abo bantu bose babonye icyubahiro cyanjye n'ubwiza bwanjye n'ibimenyetso nakoreye muri Egiputa no mu butayu bakangeragereza ibi bihe uko ari cumi ntibanyumvire n'ukuri ntibazabona igihugu narahiriye basekuruza ko nzakibaha nta n'umwe uwo mubansuzuguye uzakibona keretse umugaragu wanjye Karebu kuko yari afite undi mutima agakurikira uko muyobora muri byose nzamujyana mu gihugu yagiyemo urubyaro rwe ruzakigira gakondo amen Surize muri Yosua bice 14 naho turasoma umurongo wa 6 kugeza kwa 14 Yosua bice 14 umurongo wa 6 kugeza kwa 14 Same mu izina rya Yesu aravuga ngo abayuda bahera ko basanga Yosua Gerugari Karebu mwene Yefune umukenazi aramubaza ati ntuzi icyo witeka yatuvuzeho nge nawe akabibwira Mose umuntu w'Imana turi Kadeshi Barunea icyo gihe nari maze imyaka 40 twari tukiri I Kadeshi Barunea Mose umugaragu w'Uwiteka antuma kujya gutata igihugu bukeye
ngarutse muhamiriza ibyo nari nabonye n'umutima utabesha. Ariko bene data twajyanye bahisha imitima y'abantu ubwoba. Ngeweho no matanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose. Maze uwo munsi Mose ararahira ati, "Nukuri igihugu wakandagiyemo kizaba gakondo yawe n'iy'abana bawe iteka ryose. Kuko womatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose." Nuko kare barongera aravuga ati, "Kandi dore Uwiteka yantumye mara iyi myaka mari imyaka 45 yatumye mara imyaka 45 nkuko yavuze uhereye igihe Uwiteka yabibwiriye Mose Abisirayeli bakizera mu butayu bakizerera mu butayu. None dore uyu munsi shikije imyaka 85 ubu ndacyafite imbaraga nk'uko nari nzifite urya munsi Mose yanyoherejeho. Uko imbaraga zanjye zameraga ku rugamba ntabara ngatabaruka na n'ubu niko zikiri. None umu musozi Uwiteka yavuze urya munsi icyo gihe wavugaga ko Abanaki bari bahari kandi ko hariho imidugudu minini igoswe n'inkike z'amabuye. None ahari aho Uwiteka azaba ari kumwe nanjye mbirukane nk'uko Uwiteka yavuze. Yosuwa aha Kalebu mwene Yefune umugisha maze amuha umusozi witwa Heburoni ngo habe gakondo ye. Nicyo cyatumye Heburoni aba gakondo ya Kalebu mwene Yefune w'Umukenazi na bugingo n'ubu nk'uko yomatanye n'Uwiteka Imana y'Abisirayeli rwose. Kandi i Heburoni kera hitwaga Kiriyataruba. Ugeze ku mwaka wa 14 nturenze 14 nturenze amen amen Yesu shimwe cyane haleluya. Umutwe w'amagambo Imana ashyize ku mutima wanjye na wise imbaraga zihishe mucyo Imana yakuvuzeho. Niba mu maso y'umuntu mwicaranye mubwire ngo hari imbaraga zihishe mucyo Imana yakuvuzeho. Ubutumwa mfite Imana yabumaye kubuha abanyamasezerano bonyine, abantu bafite amasezerano. Umuntu ufite isezerano muri iri teraniro navuge ngo haleluya. Umuntu ufite isezerano ry'Imana muri iri teraniro navuge ngo haleluya. Bwira umuntu ngo hariho imbaraga zihishe mu kintu Imana yakuvuzeho. Oh haleluya. Icyo Imana yakuvuzeho gihishemo imbaraga nyinshi cyane, kandi Imana igihanze ijisho kuruta ibindi byose. Kuko Imana ari umugabo ukomeye, ari umwami w'abami utajya yivuguruza. Iyo yavuze ijambo iraririnda. Niko byanditse muri Luka igice cya mbere umurongo 37. Aravuga ngo uko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, nta kintu na kimwe Imana yavuganye nawe kizahera. Haleluya. Hari imbaraga zihishe mucyo Imana yakuvuzeho. Izo mbaraga nizo zatumye uba aho utari ukwiriye kuba, nizo zatumye unyura aho utari kunyura, nizo zigutuje aho utari ukwiye kuba utuye, nizo zakugize aho utari ukwiye kuba we. Ni ukubera icyo Imana yakuvuzeho. Izo mbaraga nizo zituma ukinariho. Ibyaguhigaga, ibyakurwanyaga ni byinshi, ariko hari imbaraga zihishe mu cyo Imana yakuvuzeho. Komera Imana amashyi n'ibyo bintu byumva neza. Somye inkuru y'umugabo nkunda cyane yitwa Kalebu. Kalebu ndamukunda cyane. Kalebu mwene Efuni w'Umukenazi. Uyu mu Kalebu yahagurukanye n'Abisirayeli igihe mwajyaga bavaga mu Egiputa bagiye mu gihugu cy'i Kanani. Ariko mu by'ukuri nubwo isezerano ryo kujya i Kanani ryari ry'abana ba Isirayeli bonyine, kuko dusomamo kuva igice cya 3:7 Kalebu uyu nawe yajyanye nabo.
ariko Kalebu ntago yari mu Isiraeli. Kalebu yari umwarabu. Eh? Kalebu yari umwarabu. Yari umu mwene Efu umu Kenazi. Kenazi mwene Esau. Nono bakaba abantu mu duce bita Yorodani y'ubu. Hari hatuye aba Nyepalestina, ari naho habaga Abafilisitiya. We ntago yari mu Isiraeli. Kare ari ku Kalebu yo matana n'Imana ya Isiraeli. Arayumvira kandi arayubaha. Kuburyo yari umwe mu bajenerali b'ingabo za Isiraeli. Hanyuma igihe bari bageze I Kadeshi Baruneya, Mose atuma 12 gutata Kanani. Muri aba 12 Mose yatumye na Kalebu yari abarimo na Yosuwa n'abandi bantu 10. Buri wese murabizi ntasi ntago zigenda ku murongo. Buri wese yanyuzahe n'undi anyurahe. Kalebu anyura I Hebroni, anyura mu ntara yitwaga Hebroni, ku musozi wawe witwa Hebroni. Aragenda bari hagera arahakandagira neza. Tugiye ari ntara y'Abanaki. Akaba ariho bakomokaga. Abanaki mfite shene yivuga butumwa yitwa ibihumuriza ibihumbi. Nimushaka kumenya ibintu by'Abanaki muzajyaho kunyigisha yitwa intambara yo mu mwuka. Murebe kuri chapitre intambara yo mu mwuka ifite amashapitre 32. Nyigisho nziza cyane n'uyikurikiriza usanga nta handi wigeze umva izo nyigisho. Intambara yo mu mwuka bafite amasmartphone n'amamashine muzakurikirane ku bihumuriza ibihumbi intambara yo mu mwuka. Harimo isomo rivuga ngo iko mu ntambara yo mu mwuka duhanganye n'abantu batari abantu neza. Burya wari uzi ko hari abantu muturanye ariko atari abantu neza. Igice kimwe ari umuntu ikindi ari dayimoni. Aba Banaki ngo bari abantu neza. Bari igice kimwe yabaga ari umudayimoni ikindi ari umuntu. Bavuga ko hariho abageraga 18 z'uburebure. Bakagira intoki 6 ku kiganza kimwe n'amana 6 ku kiganza kimwe. Ni 20 y'amenyo hejuru n'ibiri y'amenyo hasi. Abo bantu bari bateye ubwoba. Rero bari aho ngaho I Hebroni ariko buzuye no muri Kanani hose. Ni nabo bahabuye za ntasi 10 zari zigiye gutata Kanani. Baragiye barayitata neza basanga ni igihugu cy'imyerayo cy'inzabibu cy'amata n'ubuki nk'uko Imana yabibwiye Mose. Ariko bakurwa umutima no kubona abo bagabo barebare banini b'Abanaki. Hanyuma mu gihe baza gutanga raporo rero ab'icumi batanga raporo mbi. Baravuga bati Kanani uko Imana yivuze niko imeze, ariko twabonye abagabo barebare banini twibonaga tumeze nk'inzige ngo kandi nabo niko batubonaga. Iri ni ijambo iki ni ikintu kibi cyane cyababasha Imana ngo twibonaga tumeze nk'inzige. Ntabwo ari Abanaki. Urumva uko abantu bakubona bagira ngo umenere ibanga. Uko abantu bakubona ntabwo aribyo byinshi ibintu, ahubwo uko wibona wowe, uko wiyumva wowe. Isi yose uko yakumva wowe ntiwiyumve ko ntacyo byagutwara. Ariko icyica ibintu ni uko wiyumva wowe. Aba rero bavuga ngo twibonaga tumeze nk'inzige ngo kandi nabo niko batubonaga. Bibonaga bameze nk'inzige abantu bizera Imana. Imana yarabambukije inyanja itukura igakura amazi mu rutare rw'imasa igahumanura Imana igatsinda abamareki. Baravuga ngo twibonaga tumeze nk'inzige. Byababaje Imana rero. Imana iravuga rero aha ariko abagabo babiri witwa Kalebu na Yosuwa baravuga ngo niba Uwiteka twishimira ngo tuzabarya nk'imitsima. Imana ishimwe cyane. Hari ikintu bari bagenzuye. Haleluya. Bararebye basanga Abanaki nta kibakingira bafite. Ndagira ngo umenere ibanga. Abaguhagurukiye n'abakurwanya nta kibakingira bafite. Abatagira Imana, abadasenga Imana, burya nta kibakingira bafite. Hanyuma birangije baravuga ngo tuzabarya nk'imitsima. Imana ihita mu gutwira ryumva.
iravuga ngo ngo ndahiye kubaho kwanjye nta numwe wansuzuguye uzagera mu gihugu narahiye ko nzabasokuruza. Burya i Kadeshi Barineya hapfiriye abasirikare benshi cyane ba Isirayeli, ku buryo banavuga ko Miriam na Aroni nabo ariho baguye, ariko Kalebu na Yosuwa ntibahagwa. Imana iravuga ngo nta numwe uzakandagira mu gihugu narahiye. Muri abo bantu bahishije imitima y'abisirayeli ubwoba ngo keretse Kalebu mwene Efune wari ufite undi mutima ngo nzambuye icyo gihugu we n'urubyaro rwe. Imana mwijimu cyane, bwira umuntu mutse ngo Imana kandi ubwo ibiravuze. Imana ibirabivuze, ivuze ibivuze, yavuze yirahiye. Haleluya! Abantu Imana yagize ikibwira, haleluya! Ndagira ngo mene ribanga nubwo utumvise indahiro yayo, ariko burya yari yarahiye. Ibintu Imana yavuze yari yirahiye, kandi irahira kubaho kwayo. Uziko irahira kubaho kwayo, icyo bivuze ni ukuvuga ngo ibyo mbwiye Kalebu ngo nzapfa n'ibitabo niko kurahira kubaho. Imana yaravuze iti ibyo mbwiye, aho kugira ngo ntibibe nahitamo gupfa. Hanyuma ubwo Imana idashobora gupfa, rero n'isezerano nakubwiye ntishobora gupfa. Imana yarahiye kubaho kwayo, haleluya, yari irahiye. Imana ishimwe cyane. Hanyuma iravuga ngo Kalebu n'abana be bazagera muri icyo gihugu. Imuri iryo sezerano Kalebu yarafite yagifite imyaka 40, kandi umuntu ufite imyaka 40 aba ari umusore, arongera amara indi myaka 45 aryamanye isezerano yose hamwe yo 85. Abantu barapfa, bibazo biraba, ariko isezerano ni imbaraga zihishe mu isezerano Imana yamuhaye ziramurinda. Isezerano riramurinda kuko Imana ikurikirana ijambo ryayo ibihe n'ibihe. Haleluya! Imana irabikurikirana. Iyo niba hari icyo yakubwiye, umuntu ufite ikintu aryamanye Imana yavuganye nawe, navuge ngo haleluya. Umuntu ugenda n'isezerano Imana yamuhaye, navuge ngo haleluya. Imana ibyitayeho, nubwo wabyibagirwa yo ntiyabyibagiwe, nubwo abantu batakwitaho Imana yo yitaye ku cyo yavuze, ko yivuze biraba, ntabwo ijya yivuguruza. Haleluya! Nigeze mbwira abantu ngo nubwo ryaba ryayicitse, ndabizi ko idacikwa, ariko nubwo ryaba riyicitse irarikurikirana ikarisohoza. Hari yivuga ibintu bidashoboka, yigeze kuvuga ibintu bidashoboka, iravuga ngo umwara azasamina. Ibyo bintu ntibibaho. Nusara umwari ni umwari ni ukuvuga vierge, burya ni cyo umwari bisobanura. Niyo mpamvu bavuga ngo ababikira bikira, bikira ni umwari, ni vierge. Ntabwo muzi ubwenge ari vierge usama, kugira ngo umuntu asamine uko batakiri vierge. Nta vierge usama. Iravuga ngo umwari azasamina. Icya kabiri, umuntu agasama ataryamanye n'umugabo. Ibyo ukurikije uko Imana yaremye umuntu ntibibaho, ariko yari yabivuze yarabikurikiranye biraba. Burya niza kuvuga ngo umugabo azasamina n'umugabo yari kuyisama akabyara, kuko Imana yabivuze. Imana ishimwe cyane. Hanyuma iryo sezerano Kalebu ararihabwa, imyaka ishira ari myinshi, agira 85. Umva ikibazo cyabaye. Barwana intambara nyinshi, baragenda bagera muri gihugu cy'i Kanani. Bahagera ariko Yosuwa umuyobozi yaribagiwe Kalebu, atamwibuka pe. Imyaka myinshi, imyaka ishobora gutuma abantu bakwibagirwa. Umuntu mwasenganye yakwibagirwa, uwo mwiganye yakwibagirwa, n'uwo muvukana yakwibagirwa. Umuntu ashobora kubwira ikintu azagukorera akabyibagirwa, vuga ngo bibaho. Ibyo bintu bibaho rwose. Ushobora kujya ureba umuntu ukajya ngo nta kintu yakumariye, ariko mu by'ukuri yarakwibagiwe. Ashobora no kutakwibagirwa nyakwibagirwa, ariko akakwihorera, akakwirengagiza rwose.
akakwirengagiza atakwanze, akakwirengagiza atari ubundi bugome, kubera ibibazo wenda nawe afite byinshi bimugoye, ibimurwanya n'ibimuhiga bigatuma nta kintu akumarira. Hanyuma ariko ibitabo by'inkuru byo bivuga ko Yosuwa yari yaribagiwe Kalebu. Noneho Kalebu kubera ko atari n'umwisirayeli ntabwo yari afite ahaba. Muri ya miryango ya Isirayeli itatu yari yasigaye hakuno ya Yorodani, icyenda iba ariyo yambuka. Kalebu aragenda ajya kubundabunda, icyo bikirwa bita kubundabunda mu muryango wo kwa Yuda, aba ariho ajya. Gikigeze rero Yosuwa aha abana ba Isirayeli imigabane muri Kanani, ntiyagira n'umwe aha Kalebu. Hasigara indara imwe yitwa Hebroni. Abanaki bose bacitse ku icumu rya Yosuwa baragiye birundi i Hebroni. Hasigara ari intara yigenga. Mujya mwumva muri Somaliya hariyo intara yitwa Somaliland ya Somaliya, ariko yigenga. Hebroni nayo yigenga icyo. Abanaki bacitse ku icumu rya Yosuwa baba ariho bajya, nta wajyagayo. Ahandi hose aratanga harashira. Hanyuma Kalebu abayuda bagiye gusura Yosuwa, Kalebu nabo bagendamo, ajya imbere ya fande Yosuwa arambwira ngo ndi Kalebu mwene Efune, ngo ibuka icyo Imana yatuvuzeho jyewe nawe turika Deshi Baroneya. Bwira umuntu mucanye ngo ibuka icyo Imana yakuvuzeho. Imana yanonye kukibutsa ibyo Imana yakuvuzeho cya gihe, rya joro, ya manywa, cya gitondo, ikimana yavuganye nawe. Haleluya, haleluya. Aramubwira ngo ndi Kalebu. Baba we, Yosuwa arebye aramwibuka, aramubwira ati harashize narahatanze, hasigaye Hebroni yonyine kandi umunaki niho ari. Kalebu aramubwira ngo uko natabaraga ngatabaruka. Oh haleluya, ku imbaraga zanjye zameraga ntabaranga tabaruka, n'ubu niko zimeze. Hame haleluya, haleluya. Uwiteka azaba ari kumwe nanjye, ame kunesha abanaki. Imana isimu cyane. Reba mu maso y'umuntu mucanye miseka, mureba mu maso useka, mubwira ngo subira na za mbaraga wari ufite, cyagiye uhabwa isezerano. Cyagiye uhabwa isezerano, hari imbaraga wari ufite. Wumvaga unezerewe, wumvaga wishimye, iryo sezerano waraye uritekereza, mucyo uritekereza. Subirana izo mbaraga rero kugira ngo ugere Hebroni yawe. Sezerano ni Hebroni yawe, hari Hebroni yawe. Nubwo abanaki bayicayeho, hari abanaki bicaye hejuru ya Hebroni yawe, ariko nirongere ko igihe kigeze kugira ngo bahirikwe, babirinduke, winjiye muri Hebroni yawe. Rambura amaboko uvuge ngo Hebroni yanjye ngomba kuyinjiramo mu izina rya Yesu. Icyo Imana yakubwiye rero, iyo ni Hebroni yawe. Buri wese uri muri iteraniro ndabizi ko afite Hebroni ye. Oh haleluya, Hebroni yawe. Abarozi n'abanaki bashikamye Hebroni yawe. Hari abarozi bakurwa ngo ntushingirwe, hari ibyo bagutega ngo ibintu ntibigende neza, hari abakurwanya, hari imyuka mibi ya za karande, hari abadayimoni baguhiga. Abo ni abanaki bashobora kubuza kugera muri Hebroni. Ariko Imana yaravuze. Niyo yonyine kandi Bibiliya ivuga ko ivuga bikaba, niyo yonyine Bibiliya ivuga ko itegeka bigakomera. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Ivuze iba yavuze. Mana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Mu kwezi kwa karindwi ku itariki 11 sinzabyibagirwa, nenda kujya kuvuga ubutumwa bita ku Gisenyi. Gisenyi ariko atari ya Rubavu, ni Gisenyi iwacu i Kayonza, n'itoro rihari ryo muri paruwasi ya Kayonza. Bari bantumye kujya kuvuga ubutumwa ndi bugende mu gitondo, ariko nijoro numva ndarembye nkagira ngo ni umunaniro, kuko nazungurukaga ahantu mbwiriza ahantu henshi, ngafata n'ibyigisho byo gushyira kuri iyo shene yanjye. Nindimo nkora ibyigisho byo kugaruka kwa Yesu. Noneho
nkagira ngo numunaniro ariko ngakorora bitari cyane nkanitsamura bitari cyane bukeye mu gito mu ruke bigeze mu rukerera numva menetse umutwe cyane numva namagufuka arambabaje mbwira madamu ajya kunzanira amazi kujya ngo ukinini kinini cy'umutwe arayazana amazi kukiwe ndamugani kandi ndumva narwaye covid arambwira ngo covid ni nushaka urugendo ruryamire mu cyumba cy'abashyitsi cyangwa mu cyumba cy'amasengesho aragenda bari haryama mu gitondo tujya kwa muganga ku cyumweru ngirwa magana mu ijuru rya privé barampima basanga mfite covid iyi ngiyi nshya yayindi itari yingi yitwa omikron ahubwo yayindi yitwa delta niyo yari mbi cyane burya basanga niyo narwaye noneho bampimye bambonamo n'indi ndwara batari barigeze bambona igihe cyose nipimishije kunakunda gukoresha controle generale basanga mfite na diabete isukari yazamutse iri kuri 140 muganga arambwira ngo yari umudokiteri w'umurundi ngo mutama ngo covid na diabete ngo ni inshuti ngo imyaka yawe ni covid imeze gutya ni isukari mise nkwandikira ibitaro ngo kandi singuci intege ngo ari kumenyeka abo diabete irimo abo covid irimo kwica bose abenshi abarwaye na diabete anyoreza mu bitaro hari hashize nk'amezi atatu imana itumye abantu batandukanye ko ngiye gupfa nange yarabinyibwiriye mfite umuhungu umupasiteri w'iburu jumbura yaranefunya ati papa ati narusurimo abantu barimo kurira turi kwirimba mu rutagara niho aririmba aho bahamba undi arambwira ati narose wambutse uruzi ugeze hakuriye undi mupasiteri witwa Roni wo mutara arahamagara ati pasite ati ndosi wawe hari ikiriyo wapfuye undi mukristo wacu wikabaronda arahamagara ngo pasite nakurose uryamye muri serikeye barabimbwira n'umukobwa wanjye uba nayiro barabimbwira ndabibwirwa ishusho nk'icumi nkigera mu bitaro rero ako kanya iryo joro nsanga harimo abantu 18 bari kuri oxygene bari mashini bongera imyuka hanyuma mpita mishurirwa imva ebyiri iyanjye bayikoze bayirangije harimo byarangiye twagatete ubikabarona nabonaga ari wowe uzihagarariye izo mva iya kabiri sinamenya nyirayo naho kumva ubwo na madamu yari yafashwe tutarabimenya ndaremba barwanya no kugabanya isukari biranga ngira umuriro ndaruka ku buryo buteye ubwo mbabara umutwe banyitaho namaze mu bitaro ibyumweru biri n'igice noneho ku munsi wa kane nibutse ibyo byose Imana yavuze nibyo nanjye niboneye menya ko igihe cyanjye kirangiye nitegura rero nditunganya nitegura kwigira mu ijuru mpamagara madamu rero ari buze kuko nka rimwe mu minsi ibiri yarazaga bakamwambika bya byenda by'abaganga akansangaho nari ndwariye muri shambure tukavugana nkambwira ibyo nabaga nkeneye mutegereje rero ngo ndage kugira ngo ndage mbega mubwire ni bizagende gutya na gutya ntiyaza no kumbi nawe yarembye nawe yagiye mu bindi bitaro bamujyanye rw'inkwavu nawe covid yamufashe ndaremba uwo munsi nibuka iby'Imana yamvuzeho niba ko Imana yambwiye kizankiza amaso niba ko Imana yambwiye kizankoresha ibitangaza bikomeye ku byo nzansengera n'abapfuye bakazuka nabacitse amaguru akagarukaho n'amaboko akagaruka muri ubu bidutse bugiye kuza bwa nyuma nanjye nzaba mburimo ubwo bubyutse nibuka ibintu Imana yambwiye byose mpita mvuga ngo singipfuye imbaraga z'iby'Imana yamvuzeho zirankomeza ndagira ngo umenere ibanga nubwo baguhishirirwaho ibintu bibi ni Imana iba yabivuze nyine ni Imana iba yabihishuye ariko siyo iba yenda kubikora ubyumve neza ntagari niba hari isezerano ufite ujye uhagarara kuri iryo haleluya haleluya ndaremba ariko mba mahoro ndaremba banyitaho biranga mvuye no mu bitaro bya covid bamaze gusanga virusi yanshizemo banjyana mu bindi mu bitaro nanone bagumye barwaye no kumanura iyo sukari n'uwo muriro kugeza ubwo bagize ubwoba bajya no kumpima inyama zo mu ndi bihaha basanga nta kibazo mfite
hanyuma hashize ibyumweru bibiri n'igice ndakira nsubira mu rugo. Abantu bapfira mu bitaro mari njye sinapfa. Nta kindi gitumye mpagaze imbere y'iteraniro ni ukubera iby'Imana yamvuzeho. Hari imbaraga zishe mu cy'Imana yamvuzeho. Bwira umuntu mucanye ngo nta yindi mpamvu kiriho, ndagira ngo umenyeshe impamvu kiriho ni ukubera iby'Imana yavuganye nawe. Bitari byaba ntacyo uzaba, kandi ntiwibaze ngo bizacahe. Imana ifite inzira zirenga igihumbi. Haleluya. Yabwiye Simeoni ko atazapfa atabonye Kristo w'umwami Imana. Simeoni ntabwo bibiri tubwira igihe Imana yabimubwiriye, wenda yabimubwiye ari umusore arakura ashaka umugore arabyara aruzukuruza arakomeza abaho. Kandi si ukuvuga ko nta bintu byahize Simeoni ngo bimwice, ariko kubera icyo Imana yamuvuzeho Simeoni arakomeza abaho kugeza ateruye isezerano, ateruye Kristo. Bwira umuntu mucanye ngo uzakomeza kubaho kugeza uteruye iby'Imana yavuganye nawe, kugeza uteruye uwayo w'Imana yavuze kuzabawe. Bitari byaba ntabwo uzapfa. Haleluya, haleluya. Imana imuje ishimwe cyane. Nabwiye abantu hashize imyaka irenga ibihumbi bibiri Simeoni abayeho. Iyo Kristo aba ataravuka, Simeoni nawe aba atarapfa. Abarengeje imyaka ibihumbi Simeoni kuko ntiyari gupfa, niko Imana yavuze ngo ntuzapfa. Bwira umuntu mucanye ngo ntuzapfa, iby'Imana yakuvuzeho bitaraba. Iby'Imana yamvuzeho rero, iby'Imana yakuvuzeho ni Heburoni yawe. Heburoni yawe, rambura amaboko uvuge ngo Heburoni yanjye. Heburoni yanjye ngomba kuyinjiramo. Abantu babyanga, abantu babyemera, abantu babishaka batabishaka, ugomba kwinjira muri Heburoni yawe. Komera Imana amashyi menshi cyane. Imana izasoza ibyo yakuvuzeho ititaye ku miterere y'igihe, ititaye ku ntambara y'Uburusiya na Ukraine, ititaye ku ingano zabuze. Izasoza ibyo yavuze ititaye ku isukari kiro kirimo kugura ibihumbi bibiri n'igishaka kizagura ibihumbi ijana. Niba yarakubwiye ko uzagira inzu muri Kigali uzayigira, ititaye ko amabati yahenze, ku isima yahenze. Niba yarakubwiye ko izagushyira hejuru, izagushyira hejuru, ititaye uko ibintu bimeze, ititaye uko abantu babivuga, uko abantu baguhagurukira kose. Ntibizavuguruza icyo Imana yavuze, niyivuga bikaba kandi irategeka bigakomera. Hari imbaraga, avuga ngo hari imbaraga, sakuza uvuge ngo hari imbaraga zihishe mu kintu Imana yamvuzeho. Oh, haleluya. Hari umuntu uri muri iteraniro ufite ikintu Imana yavuganye nawe. Hari umuntu uhari muri iteraniro ufite ikintu Imana yavuganye nawe. Hari imbaraga rero zizakubeshaho kugeza ugeze i Heburoni yawe. Heburoni yawe iragutegereje. Oh, haleluya. Ubu none tugiye kubita hasi abanaki bave kuri Heburoni zacu mu izina rya Yesu. Kasa umuntu wese wicaye ahaguruke. Nambura amaboko yawe yombi, vuga ngo Heburoni yanjye mu izina rya Yesu ngomba kukubamo. Nta mpamvu n'imwe izavuguruza iby'Imana yavuze. Mu izina rya Yesu ngomba kubaho kugeza ngeze Heburoni yanjye. Mu izina rya Yesu vuga ngo ntabwo nzapfa. Ntabaye uw'Imana yavuze ko nzabawe, ntabwo nzapfa. Nageze aho Imana yavuze ko nzagera, ntabwo nzapfa. Natunze ibyo Imana yavuze ko nzatunga. Mu izina rya Yesu Heburoni yanjye, vuga ngo Heburoni yanjye, Heburoni yanjye, Heburoni yanjye, uri yanjye, uri umunani wanjye, uri umugabane wanjye, kuko ari Imana yakumpaye. Mu izina rya Yesu ndarwanyije abanaki bicaye Heburoni yanjye. Abanaki bari kuri Heburoni yanjye ntago ari ahabo. Imana yarahabambuye, yarahampaye. Mu izina rya Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Tugiye gutangira gusenga. Umwuka wera mishuriye umuntu urwaye umusonga mu ibere. Imana irambwiye ngo umusonga uri kuzavukuviramo kanseri. Turangiza iteraniro wakize, ntabwo uwo musonga uzongera kumva iteka ryose.
haruri muntu ababara cyane ukuboko kw'iburyo uhereye mu nkokora ukamanurana n'ikiganza kandi akumva amagufwa amuhekenya uburi ntuki zikagaragara imana irambwe ngo igukirije paralize iragukirije nitumara gusenga ntago uzongera kubyumva ibyo bintu iteka ryose oh hallelujah hallelujah oh hallelujah hari imbaraga z'Imana ziri hano oh hari imbaraga z'Imana ziri hano abadayimoni bashaka kwica ntibazagushobora ibishaka kwambura Hebron yawe ntibizayibasha oh hallelujah Imana igiye gusohoza ibyo yavuze igiye gusohoza ibyo yakuvuzeho kandi itaravuga Imana izabanza isohoza ibyo yakubwiye oh hallelujah hallelujah oh hallelujah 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 hari umufiyemere muri iteraniro Imana iramwe ugiye kugukorera ibirori giye kugukorera ibirori kunezeze ibyo yavuganye nawe igiye kubisohoza ititaye uko abantu babyumva ititaye nawe uko wabyumvaga kuko hari Hebron uryamanye ndabizi hari Hebron ugendana oh hallelujah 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 Imana yo mu ijuru hari umuntu igiriye neza ikinguriye umuryango ngiye kubona mbona umupaka urafunguwe mbona umupaka urafunguwe mbona Imana ikwinjije hariya yakubwiye kandi mu gihe gito cyane tujye gutangira gusenga oh haleluya haleluya arambura amaboko yawe yombi tufatanye gusenga tujye gukubita banaki bicaye kuri Hebron zacu iyo myuka mibi yose buri wese ashyirijwe ijuru dusenge Mana data twese mu ijuru Mana Abrahamu na Isaka na Yakobo turi abana b'amasezerano hari ibyo wavuganye n'ubugingo bwanjye hari ibyo wavuganye na bene data n'abashiki bacu bari muri iteraniro hari ibyo wavuganye n'abadukurikiye mwami ku mbuga nkoranyambaga mu izina rya Yesu turarwanya abanaki turarwanya imbaraga z'abapfumu n'abarozi turarwanya imbaraga z'abakonikoni mu izina rya Yesu ndakubita hasi imbaraga za satani zose nirukana imyuka mibi yose hivi ikagera nirukana imbaraga z'umwijima zose aho ziva zikagera mwebwe mw'abanaki mwe nimuve kuri Hebron zacu Hebron ni ahacu ibyo Imana yavuze igomba kubisohoza tubita amasezerano turyamanye hari amasezerano tubyukana hari amasezerano tugendana mu izina rya Yesu w'i Nazareti Orarabaka wawasha irarabaka wawaidika irarabaka nkawa washanta orarabararasha wawaridika irarabaka wawasha rarabaka nkawa waidika owasha orarabararasha iriridika nkawa waisha orarabararasha mu izina rya Yesu abanaki turimo turabazirimbura turimura abanaki kuri Hebron zacu mu izina rya Yesu Kristo turimo muri imyuka y'amahembe imyuka y'ibitega imyuka y'abarozi ibyo bavuze turabivuguruje ibyo badutongereye tubiteje n'agaciro ibyo abagome batwatuyeho turabivuguruje mu izina rya Yesu tugomba kwinjira muri Hebron zacu tugomba kuzijyamo ko nta jambo Imana igivuga ngo rihere urakoze mwami w'abami urakoze mutware w'abatware buri wese niyerekeze ukuboko kuri Hebron ye buri wese niyinjire muri Hebron ye tangira kwirebesha nkaho byabaye tangira kwifata nkaho wageze mu masezerano tangira wiyumve nkaho amasezerano yasohoye tangira urebe tangira wifate nkuwahawe promosiyo muri ako kazi tangira wifate nkuwagaruriye ibyawe tangira wifate nkaho ibintu byose byatunganye tangira wiyumve ko Hebron yawe uyinjiyemo mu izina rya Yesu subira na zambaraga wari ufite cya gihe subira na zambaraga nirukana umwuka w'urucantege nirukana abadayimoni bo kutizera nirukana imyuka y'ubwoba abadayimoni baguciye intege ndabategetse mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo bakurekure muri mu ijuru n'isura Imana habwa icyohewe gikwiriye tukomeye amashyi Imana tukomeye amashyi n'impundu nyinshi kudutsindiye abanaki turacyari imbere y'Imana turacyasenga ngiye gusengera abarwayi n'abandi bafite ibindi bibazo bitandukanye tugiye kubasengera ngiye kubona mbona oh haleluya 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 hari umuntu w'umugabo ari hano muri iteraniro ngiye kubona mbona hari abantu bari mu nama barimo gukora inama mbona umwe muri bo ahagurutse arambuye inkoni nini cyane yenda kugukubita kugira ngo akwicire ahazaza hawe ngiye kubona mbona yirambuye inkoni imuvunagurikira mu ntoki irarangira asigara afashe ubusa ngiye kubona mbona bakozwe n'isoni bose baramwaye mbona Imana ikwinjije
mubye aho yakubwiye ikugizo yakubwiye hari undi muntu ababara mu gatuza ahora mu gatuza kubera yigeze kugira impanuka imana irambwiye ngo kuva none ntaguzongera kubyumva igiye gukiza muri aho gatuza imana iragukijije oh haleluya ramburi kiganza aho urwaye ramburi kiganza aho ubabara niba ufite ikibazo mu gutwi kiruto kimugutwi uwo mutwe udakira uramburi kiganza ramburi kiganza kuri uwo mwijima ramburi kiganza kuri icyo gifu ramburi kiganza kuri iryo bere rirwaye ramburi kiganza kuri iyo nda ramburi kiganza kuri iryo viridahina no kurwo kuboko ramburi kiganza aho urwaye niba ufite uburwayi umubiri wose ramburi kiganza ku mutwe cyangwa ku mutima niba ufite ibindi byifuzo bitandukanye byaba ibyifuzo by'akazi byaba ibyifuzo by'urushako byaba ibyifuzo bitandukanye ramburi ibiganza byawe byombi tujye gutangira gusenga oh haleluya oh haleluya oh haleluya haleluya oh haleluya buka wera rambwiye ngo hari umuntu umugabo imana ikijije uburemba buka uburemba wari wagufashe imana yamwe ngo iragukijije igusubije ubuzima kandi ni imyuka y'abarozi yari yarabikoze mana data twese mu ijuru mana Abraham na Isaka na Yakobo mpagaze ahantu muri iteraniro ndi umwanzi wa satani ndi umwanzi w'abadayimoni bose ndafatamira ibyuka mibi yose ndafatamira imbaraga z'abarangi ndafatamira imyuka y'abacwezi n'abashwekuru ndafatamira za nyabingi na za nyaburezi ndafatamira imyuka y'amahembe ndatwika ndakongora imbaraga za satani ndirukana abadayimoni bose bava akagera mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndabategetse mwa myuka mibi imwe ndabategetse mwa badayimoni imwe muze muri iteraniro murekura abantu b'Imana mubaveho imyuka iraribaniga imyuka irari gusambanya mu izina rya Yesu Kristo ndayitegetse nikende ibyo bagutongereye ibyo bakwatuyeho ibyo baguteje mbiteje agaciro mu izina rya Yesu ndirukana abadayimoni bakarande ndirukana imyuka yo mu kuzimu ndirukana imyuka yo mu nyanja imyuka yo mu kirere mu izina rya Yesu Kristo nikuveho turacyasenga mukomeze gusenga kuko kw'Imana kurimo korakora ku bantu hari imbaraga zo gukiza zimanutse gukiza abantu mu izina rya Yesu nirukana dayimoni wese nirukana buri imbaraga ya satani nirukana imyuka yinshi inyuma y'ubwo burwayi nirukana abadayimoni bo guhwera nirukana umwuka w'ibisazi nirukana umwuka w'ibisazi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nirukana abadayimoni b'ibisazi bakurekure abadayimoni bagutesha umutwe ukumva waba ugenda ukibagirwa iyo wajyaga waba ushyize ikintu hasi ukibagirwa ko wacyashyize ugashaka ikintu gifite mu ntoki iyo ni umwuka w'ibisazi wakugendagaho ndawirukanye mu izina rya Yesu ndagutegetse wa mwuka w'ibisazi wigenda mu izina rya Yesu uyu muntu wahora mu nda nakire wowe kanseri y'inkondo y'umura genda umuntu utonekara mu nda ntiyongere gutonekara bibyimba byo mu nda vamo mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu bibyimba byo mu nda ndagutegetse vamo nonaha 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 mu izina rya Yesu umuntu urwaye ibere nabe muzima bibyimba byo mu ibere bigende imisonga nigende nirukana umwuka w'ubugumba nirukana umwuka w'uburemba ndagutegetse mu izina rya Yesu umuntu wari gutura urutugu rw'ibumoso mu izina rya Yesu nabe muzima umuntu wari mu gihumbi nabe muzima nona nirukana imyuka y'amahembe abadayimoni baranabagukandagira imyuka mibi irari gutwarira ibyawe ndategeka buri imbaraga za satani kugenda amarozi bakugaburiye nyategetse gusohoka ibyo baguhuhereye mbitejeje agaciro ibyo bakwatuyeho ndabivuguruje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndatangaza ubuzima ndatangaza ubuzima ndirukana virusi za sida ndatwika za kanseri wowe kanseri dayimoni wise kanseri rekura rekura wafashe umuntu urwaye imitsi nakire umuntu urwaye amaguru nabe muzima amava byimbye nabyimbuke ibirenge birimo ibinya ndirukana ibyo binya ndirukana paralize ndirukana umwuka w'ibinya ndirukana abadayimoni b'ibinya ndirukana virusi z'umwijima ndirukana uburwayi bw'umutima mu izina rya Yesu Kristo mana narakubonye nakubonye mu cyumweru gishize turi igikondo abagore barimo baruka amarozi abantu bane barutse uburozi mu materaniro Yesu ukora igitangaza n'ubu ngubu abarozwe bakire ababoshye babohoke narakubonye ibujumbura mu cyumweru gishize abantu bati bakagenda abarwaye imyinga ifaho ibyo warabikoze n'igikondo karugira mu izina rya Yesu n'ubu nagira ngo bikore nonaha ndategeka buri ndwara yose ndategeka buri bumuga bwose bugende ndirukana ibihombo ndirukana abadayimoni b'ibihombo ndirukana imyuka y'abarozi bakuroga ngo ntucuruze abatanze ibitambo ku badayimoni ibitambo byabo mbihinduye ubusa natuye
iterambere kuri wowe natuye imigisha ku kazi kawe mu izina rya Yesu ndagira ngo mwami turice imbaraga z'inshakura imbaraga z'abagambanye imbaraga z'abagome tuzihinduye ubusa tuzihinduye ubusa mu izina rya Yesu reka mwami bitangaza bikore kuri buri muntu imbaraga za nyinshi ziri kuri muntu urakoze ubite kwabwe icubahiro tukomeye amashimeshi ni muntu nyinshi cyane data mu izina rya Yesu amen.